Yo. Ego kibarango. Ye. Ja. Inama. Niko. Namashongore ja. Uraja. Yeah. Ngiye kugushokora bwo nimanutse ngiye kureba inka zanjye hirya mu rwuri. Ugiye mu nka? Iya, turiyo. Nanje ngeze hano mu mirara ya hano hirya. Eh. Ariko nari ngukumbuye cyane. Igihe kirekire wa? Ntabwo uheruka kumvugisha. Cyane kureka Imana numvise ko ari ishuguri zo muri iyi si se. Ashobora uragenda ukanga umuntu pi. Nta kintu agutwaye. Ariko mbakubwira ntabwo ari ukukwanga. Urabizi buriya umaze kubaka urugo ufite umugore n'abana, buriya urabizi ko tugomba gusigurika. Nk'iyo umuntu yashatse ngo ibintu biba byahindutse. Biba byaba ibindi bindi. Ngo muze mugira n'ibanga nko kuriya muba mwarashatse ngo kuva mu rugo mu gitondo ngo kiba ari ikibazo. Umugore yaguhitana. Ngo Abanyarwanda ngo mwagize ngo hariyo baja bavuga ngo niba ari inzingakirago. Ngo utayitanze ntabwo wava mu rugo. Ariko nk'iyo ngibyo wari wabimenye gutera. Oya, nanje maze kubimenya. Nibyo. None se hajya mwe mugiye he? Ndoye hano aho hepfo aha. Ntabwo ndi butinde, nanje ngiye hano mu mirara yo hepfo. Handi hirya. Aho ngaho niho ndi kurora. Ariko tuburanye ariko. Cyane. Ariko uzi ko burya mu rugo nakoresha umunsi mukuru umwana wanjye navunuye kutaje ko tuvunuye. Ayiwe, ariko Gasipa, nari kwibwira ko wavunuye. Hajya ni ukuvunura. Kuvunura ni ugufata umuntu ukamushyira ku ivu gaturitse. Kuvunura no kuvunura tuvunura inzoga. Kuvunura. Inzoga tuba twarataze. Bitandukaniye na bya bindi numvisha ngo ni ukuvunira. Oya, ntabwo ari ibintu bitandukanye. Numvisha umuntu abivuga. Iyo ukora Ngize ngo nibyo wakoze. Oya, wapi, barakubeshye. None se urabizi uri umuvandimwe, uri inshuti yanjye. Cyane rwose. Urabizi ko tuzagira akabi n'akeza. Cyane. Ariko umva. We akabije ukajya wenyine tujye dusangira keza gusa. Ni mu Kinyarwanda yewe. Nangize ngo Baravuga ngo burya inshuti yawe musangira akabi n'akeza. Akabi ni akeza. Burya abandi ntibari inshuti y'amagara. Cyane. Ariko noneho ariko se Ko ntagiye guseka utaravuga? Karankuru rero. Ngize gutya madamu yagiye mu mirimo. Mudamu wawe yagiye mu mirimo. Umugore wanjye yagiye mu mirimo, nasigaye ndi njyenyine mu rugo, ngira gutya. Ubu ushatse kumbwira ngo wasigaye woza amasahani yagiye. Inkuru zawe n'iz'abagabo b'imbwa, ubu usigaye woza amasahani, nicyo kintu ugiye kumbwira. Utantuka se nyine. Ntabwo ngo ututse nawe, utekereza umugabo uhaye yoza amasahani, ngaho uri gufurira n'abandi nizo nkuru, umugore aragusiga ukaja koza amasahani ngo ugiye kumbwira inkuru. Hari ikibazo ngo uvuga ngo bambaye inzira, bambaye inzira. Ntabwo baguhaye inziratsi gusa, ahubwo bakugezemo igicucu igipfa none. Utantuka. Noneho guta uje koza amasahani si ko wambwira. None se nimba nkunda koza amasahani, mvuze ngo urushemo ayo magambo nk'ayo ngayo uracengezamo indani atuma ababaza umutima wanjye. Aho gushaka ngo noze isahani, kuguma mu rugo mama akaza yoza isahani nkamage. Urakuguma iwanyu nyine, mu rugo ni hahandi nyine. None kuko urumva utarabaye igipfu, ubaye igicucu. Tekereza umuntu w'umugabo wabaye igipfu. Uvuze ngo iki? Wabaye igipfu. Kandi mu baranywa bakubwira izina ry'iryo muntu ko barabivuze. Ndabara inkuru utambwiye ko niyo ni inkuru wonyine nawe. Utekereza umuntu w'umugabo ngo umugore yaragiye, ngo nama nsigara mu rugo, iyo ni inkuru wakambwiye. Nabi wowe. Umva, ibyo tubyihorere. Ngire gutya ngiye kubona neza neza ndo aya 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 nimba ari ukuronka, ngira gutya mbona umugore wa muvandimwe. Uwe muvandimwe? Uwuhe nyine? Uriya nyine ugiye kurya kabwana. Umugore wa Kabwana asigaye akuzanira amata se cyangwa byagenze bite? Ko nawe utangiye kwinjiramo indani. Ngize gutya mbona umuntu waje ku rutugu ngo ba Gusha? Ku rutugu ngo pa. Aho uturutse inyuma se cyangwa imbere? Ngira ngo wenda undi muntu nkuba ibintu bigiye kugenda gutya yambaye mbona ni marayika kazi mwiza. Itangaza Imana yigirira ibyayo. Nanjye si uguseka ye. Ibi iragutunze nk'uko yatungaga Pawulo ku kirwa cy'Ipati. Uhabyana. Ntunze nk'uko yatunze Mose inkoni. Ibi gutunze inkoni. Nanjye nuko byagenze. Yehe, mama yangu na mama Musona amesema kweli. Nuko akimara kugukoraho byagenze bite? Iyo numvise inkuru, ubu n'urugendo norurekera ahangaha bikarangira. Numva ngo urabizi, ngo tuhi kagira inkuru. Ntega amatwi yakada. Ndabwo ati mbwira nyine. Uri gutinza inkuru kandi je mba numva Byagenze yihute mu nkuru. neza, ndishima, ngira umunezero. Wowe na mukakabwana? Ngira umunezero, ndavuga ati noneho hari icyo kumbona ntuye. Wowe na mukakabwana uwo mwaragize urishima? Hoya, ntabwo ari ibyo. Yarantuye, kuva gutura, umaze gutura umuntu se? Agutura gute? Hari ukuntu uza gutura umuntu ukazanye impamba cyangwa se. Nibyo nakubwiye, wa mugabo w'urimbwa, ngize ngo ugiye kumbwira inkuru ngo yaragusuye, mugira uko mwigenza, none ibyo kuba wikoreye umuntu akaza akagutura. Urumva natinyuka, mba nashatse kubicisha hirya kugira ngo numve ko nawe uri umuntu mukuru, unatekereze wumve neza. Ugute se wumbwira inkuru? Umva nkubwire. Uzi ukuntu aryoshye? Ehe, utangiye kumbwira inkuru araryoshye. Iyo mana we, araryoshye. Waramusambanije? Umva se nyine. Wasambanije umugore wa mukakabwana? Aroroshye, umva se nyine nkubwire. Uko byari biryoshye? Umva nkubwire inkuru. Guca guca. Habe se kubyo ntakurangiza inkuru, ujye ntarasoza inkuru sa. Ntabona wageragira. Yararyoshye. Ni igitangaza, ni ukuri kumana kuba ngusanze hano none wicaranye n'iryo shano, umugore wawe agire guca iyo ufata aje gusura agasipani agende yabunuje guca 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 guca. Jewe? Noneho icyabaye Uranzi rwose, uranzi. Icyabaye ngo wenda uwenda gasanga umweko woroshe, uyu nta n'umweko yari yambaye, ngo yagezeyo ngo gasipani nta n'ubwo yamurebaga, gamukora kuri utugu guca, uwacu ngo arahindukira, agihindukira ngo yaramuhubanuye, ahita amunaga mu cumba. Reka nkubwire aho, garukira aho ngaho, garukira. Chéri, n'imbere y'Imana njyewe uranzi kurusha Pansiyo? abandi bantu bose. Njyewe ibyo bintu sinabikora. Ikikwereka yuko Sinabikora, Mana nyagasana, yiwe gira vuve hano, uwambwe wave hano. Noneho njyewe, chéri, reka nkubwire, n'ishokoro nayimukubita kugira ngo Ikikwereka yuko njewe mvuga aho ukuri. kugira ngo Jewe unsenye. kibarankuru, uretse jewe kibarankuru sinja mvuga umuntu adahari. We, Ngize n'amahirwe ndabasangana buri kimwe cyose ngo barabikoze, akazamwita ngo za honey, akazamwita ngo za mo bébé, ngo bakoze ibintu, ngo bakoze ibintu. Ibi bintu ntabwo Aho ngo byageze igihe Gasipari aravuga ngo tagaga ishatse undi mugore, ahubwo mugiye kumutunga muri babiri, wowe n'uwundi. Oya. Ngazahora Reka ngende, ibi bintu, Mana nyagasani, uransenye wa mugabo, uransenyeye. Genda ugusenyeye. Uransenyeye. Ko ndashaka kubwira, hari ibyo nanze kuvuga, hari ibyo nanze kuvuga ari hano. Ngo bageze ahantu ngaravuga ngo hari agaposition ngo wowe utaje umukorera, ngo noneho ngo arangije ngabwira Gasipari ngo nafate imigozi, akaguru kamwe akazirike, ubona akandi akazirike, gamucurike ngo bugorofani. Reba ko bakundi baje batwara guca ingorofani irimo sima cyangwa ibindi bintu, ngo niko yamutwaraga. Ugize ngo agaki? Akaguru kamwe barakaziritse, aba nk'ingorofani icuritse. Noneho uwo Gasipari nawe akaza yibenura nk'igipfizi. Ariko ibyo umbwira, ibyo umbwira Cy'igipfundo. Ubaretse gato. Igipfundo urakizi? Ari oye, ceceka, sinaguteze amatwi. Reka mbanze nkubaze ikibazo iki kimwe: ibyo umbwira ni inkuru mbarirano, ni inkuru wihagarariyeho n'amaguru yawe abiri, Nje icyo nkubwira, iyi nkuru simbarirano, ahubwo nje bayimbwiye, ntabwo ari inkuru mbarirano. Noneho nje ndashaka kubwira ngo Gasipari ibintu yakoze, ngo reba ziriya filime ngo z'urukozasoni. Suzana we! Ngo yakozemo ngo Suzana! amasiporo. Muzanire iyo Primus, abanza nywe acuru, muzanire ka Primus. Nazana ko nakubwira ngo ijambo honey nibwo bwa mbere nari ryumvishe. Ibintu bakoze ntibisanzwe, ko nawe tekerezaho umugabo mugenzi wawe akubwira undi mugore w'undi mugabo. Aha ko nguyu reka azamusambanyire, uko umureba aje kubikorera mu maso yawe, ntabwo bazabihishira. Kamera, kamera, uraho. Uransuzugura. Niko Gasupa. Aha. Niko Gasupa. Oya, buretse wowe, nashaka kubwira wowe, murekureho. Iki? Gasupa, nk'inshuti yanjye kuko Oya. utinyuka unsambanyiriza umugore, utinyuka unsambanyiriza umugore wowe, njyewe. Kuba yaramusambanyije ntabwo ari Ninde, ikibazo. jewe? Ahubwo wowe umuretse Habe. gato, kuki usambanya umugore w'undi mugabo? Ariko si Ese ubundi warambonye wowe? Kandi yabimbwiye ngo uyu mubaze. Njyewe. Njyewe nawe, njye nawe hari ikintu twigeze dukorana? Mbabare mubwire. Batangire kwigira abamarayika, turamenya. Gasupa. Gasupa, ndakumva kamwe. Reka maze nkubaze, igire hano, igire hano. Ndakumva. Hano iruhande rwanjye. Niko, nk'inshuti yanjye, wowe utinyuka unsambanyiriza umugore, wowe mfata nk'umuvandimwe. Kabwana, urabizi ndakubaha. Reka. Ceceka se nawe, ceceka, twaguhaye umwanya wavuze. Burezi gatoya, urabizi kabwa, urabizi ndakubaha. Yego, ntawe nabitunyaka pe. Ntabwo wamubwiye umugabo, wamubwiye ngo iki? Ni ukuri kumena amajuru. Nta kintu wambwiye. Njyewe namuganiriza inkuru, kumva turimo turaganira. We bivuge. Umva nkubwire, uno mugabo twahuye. Inkuru z'ubusambanyi. None ongera ngo inkuru z'ubusambanyi. Mubwire inkuru. Umva nkubwire, izina ry'umuntu. Mubwire inkuru aho kugira ngo yumve ukuntu inkuru imeze, aba aratorongera yirukanka. Nyine nanjye yimbwira iyo nkuru. Iyo nkuru Umva ni nkubwire iyihe? rero, ntabwo naguhisha, nagize kurya niryamiye gutya n'umugore. Urabizi umugore wanjye yirirwa aromongana akagenda. Nuko yatangiye. Suza, uragenda umusanga aryamye? Ntabwo ari byo. Ni ukuri kw'Imana, chéri, arambeshyera. Usanga aryamye. Arambeshyera. Vayo hano, Chéri. vayo hano. Ni ukuri arambeshyera. Uragenda. Umva akabwa. Ngiye gutya, ngiye kubona umuntu akomanze ku muryango, koko. Aragukomangira. Suko inkuru nayizanye. Muretse Suko simbabwire. inkuru nayizanye. N'imbere y'Imana. Akomanze, ndakingura, mbona ishusho y'umuntu mwiza. Chéri, n'imbere y'Imana. Uko nabikubwiye, sinjya Njye ibyo mbere. bintu narabikoze iwawe. Ariko noneho- Mana we! Kabwana, nyumva neza, kabwana, nyumva. Noneho mbona umukobwa mwiza yambaye akantu keza kakabegerana. Nabikubwiye. Uwo ntabwo ari njye. Uyu. Aha, ngo ni umuntu bakibara nkuru. Wowe. Akira. Umva ukuntu umva. Akira, akira. Ariko hano abagabo. Mureke mabwire ukuntu inkuru zimeze. Umva inkuru ukuntu zimeze. Umva nkubwire nawe, umva nkubwire nawe, uzakora cyane wa mugabo, kandi uzakora cyane. Nzakoresha nicyo navuze, utambwiye niko. Uzakora cyane. Ntubyisubiriyemo. Ibyo navuze ko utabaje gutega amatwi, mwumve aho inkuru irangirira. Yarakwimye Gaspar, cyangwa vuga. yaraguhaye? Zana niyo nkuru. Akira. Umva ukuntu byagenze. Ngize gutya kabona. Iyi ni igukubita, iyi ni igukubita nawe. Umva nkubwire, izi nkuru zose nabwiwe n'umugabo umuvandimwe wanjye, nuko agira umunwa, nuko atareze amatwi ngo yumve aho inkuru iherera, kandi agenda atangaza inkuru atazi. Ibyo byose kuntega amatwi. Nje hano mvuye nje kureba ngo nk'umuvandimwe twisangirire, nze ngusura, bize ko duturanye. Oya, kuri guca ku ruhande. Umva nkubwire, ibyo byose ubona byose, inkuru yagiye gutyo. Numurangize. Byarangiye yamuteye inda. Nsanga n'inzozi. Sha, noneho umva wa mugabo, ariko nkubwire, wari utembeye. Wowe, yaranze. wowe uratubwira ngo- Wowe urandota nkande wagira ati umugore wawe. Chéri, sinakubwira. Reka mbanze, kambanze nkubwire, Gasupa, Gasupa, kambanze nkubwire. Kamaze Nibyo nari nkubwire. kuguha, ubu nayigukubita mu mutwe kugira ngo unabibone neza wa mukinga. Wanya nayimbwa we, usigaye urota inkuru warangiza. Umva umwana. Mwereza hano. Mujyane mubwire mu rugo. Mugende, mugende. Reka byicare, byicare. Muze hano. Chéri, ngwino ufashe ariko. Reka byicare. Mwebwe muransenyera mwabaginga mwe, tumusohoke igipangu. Ari. Mutahe. Fata inkoni yawe, fata inkoni yawe, mujyane mwicanire iwanyu. Mwabaginga. Mwajyane mwabaginga, mujyane se. Chéri, yicariye kano. Chéri, yicariye kano kabyezi ukinywere, zirangegereza zikoze ishyano. Icara. Gasupari we! Chéri, yicara ngukunde. Gasupari we! Zeru kanywe. Ntuzangaruke mu rugo. Mani, nari nabikubwiye. Nawe kibara nkuru. Chéri, Urakicwa na pu. icara. Urakicwa n'amacinya gusa. Icara mwitundira akabyere, mugabo mwiza. Njyewe urabizi, biriya bintu ntabwo nari kubikora. Suza, ubu rero Nibazaga. nari nangiye gufotora, urumva, ifoto nyine ya yindi nawe urimo urayibona. Nanjye ubu nari ndi gutekereza, ese nabikoze he? Nabikoze banjyanye ikuzimu, byari byagenze bite? Suza. Oya, nakundi twinywere. Uretse banayicukuje bakicwa n'inzoka. Sirangiye. Gasupari we, Gasupari, ntuzangarukire mu rugo wakayitwara amacinya. Gasupa. Oya. Ubwira kibara nkuru uwo nguwo shanga izina niryo muntu iso nta kwanga kwita nabi. Puh! Chéri, zihorere.